kuri machine ugashira hano gutya After heating, water evaporates in terms of steam. After evaporating, solute will remain at the bottom only. Then here, you see that salt is remaining at the bottom. Then you have a natural salt. You show me. Yes. Can you even taste? You taste. Me. Yes. That is salt. When an accident is occurring, mix your salt with the water. You can't go to put that salt in somewhere, but you have to use this method by using so that the flash in front of the gigabyte, yes. The Janice Joseph got a free flash. Hanima, Mana Kuyo, the one of one, I would call to them with the corona. Hano mwe mukora iki? Muri kwitoza kwandika ibyapa no ku myenda n'andi hose no ku nzu ndabona mu byumva kandi musobanutse musobanura afate video ahangaye n'asobanura turandika ibijyanye n'ibyapa ashobora kubyandika ukaba ku myenda runaka noneho bitewe n'izina ushaka gushyiraho ukaba warishyiraho izi process rero bigenda bigiramo amara kugira gutya Inyuguti zayo zikagaragara ari nziza. Urabona iki ngiki, iki ngiki nitumara kwandika turi buhite tugikuraho iki ngiki. Tugikuraho hano hasi hari igitambaro, izi nyuguti twanditse n'ibi ngibi twasize birasigara ku gitambaro. Noneho icyo twashatse gukora kigaragara ku gitambaro. Sawa ndabona namwe musobanutse. Check out that he is a means of a meeting.